Até mais. Vamos ser a manete. Passa o nosso rosto, nosso somnite. A mafaraga ya dura ya sanye. Changua. Mama, ué. Orages, comite. Não, nesse que vai ganhar. Beleza. Vai quando na já vou puxar. Beleza. Beleza, não vou gritar. Beleza. Anjo nyumba ariko nzirikara ko turi no mu muhanda atagira abantu bazabaga sanga turi mo turavugana amagambo ameze ku. Eh giravuga. Jewe naragushatse ngo nguha amafaranga ndakubura. Urambo. Eh. Wayazanye? Nayazanye sibe nzi ko turi buhure. Turi buhure. Mereza amafaranga yanjye. Narinzi ko turi buhure? Mereza amafaranga yanjye. Narinzi ko turi buhure? Mereza amafaranga yanjye. Iyo shati ndayikwambura. Uwo mukandara nkujyana. Wanyambura ishati ku njyana. Nzi njyana. Uranyambura ishati. Mereza amafaranga yanjye. Mereza amafaranga yanjye uratuma nzura umugara buretse nkwerekana ikositara mereza amafaranga yanjye umva maze nkubwira mereza amafaranga yanjye uretse nyine nkubwira umbwira tumva urabona ukuduhuye gutya nakubwira ngo ndaguha amafaranga kubera iki none biragenda mereza amafaranga yanjye rero hajye ubundi nangaye kwashize igihe ngo nangahe urayirengagije nayo se mereza amafaranga yanjye hashize igihe rwose hashize igihe nangahe uyampereze mereza amafaranga yanjye nangahe nyine mereza amafaranga yanjye nangahe nyine mereza amafaranga yanjye nangahe nyine kandi urabigira imikino nangahe nyine kandi urabigira imikino kandi turahangana njye mereza amafaranga yanjye ako se amafaranga ngo hanayo mereza amafaranga yanjye wicika wakibona n'uyu mudirishya akagira ngo kirishyura uwo mutima uha wawe wose ukagira ngo urishyura mereza amafaranga yanjye ibihumbi bitaratu uyu mugabo namugurije amafaranga ibihumbi bitaratu urayakana ntuyazi ndayemera ndayavuye noneho ahora nkwepa nkora nkwepa buri musa nkwepa buri musa nkwepa none ubu turahuye mereza amafaranga yanjye ntuce kutayampaye cyangwa nzaruba kwishyurira nibyo ariko se reka nkubwire nzaroba si genda kwanga uyu muntu twahuriye ku gasantere nagize ikibazo nawe ngo urize 600 nta nubwo nibuka n'igihe rwose hashize igihe ariko noneho nyuma yabwo nza kumubura mubuze rero biba ngombwa yuko amafaranga nyine nanjye ntayo mbangize ubu duhuriye gutya mu nzira ubu se kuba duhuriye mu nzira gutya bivuze ngo amafaranga ndaya amaze iminsi myinshi ni myinshi nanjye rero ntabwo nshyigikira amafuti nkayo ideni sindi ishyigikira ndamufasha tukwambura izo nkweto azijyana undi uzamushaka kumwishyura ariko se ubundi reka nkubaze nshatse nana kwisubira hari inyandiko twagiranye njya kunguriza amafaranga umutima wawe niwe nyandiko yakira wakire umutima wawe niwe nyandiko Watch it. Niya telefone ndayijyana. Afite na telefone? Ndayijyana. Ariko se none se ngo mfite uburenganzira bwo kumusaka. Urava aho wishyura. Mfite uburenganzira bwo kumusaka. Ubu reka nkubaze. Ubu tugiye mu mategeko. Ubu tugiye mu mategeko. Uretse nkubaze. Uretse nkubaze. Ubu tugiye mu mategeko. Wewe wavuga ko hari ugufite iyi deni. Umutima wawe urabihakana kuti n'umuhamya nahageze. Umuhamya wahageze se hari inyandiko dufitanye. Ariko nahageze ndi umuhamya. N'amasezerano atanditse ayo ngayo aremerwa. Yemerwa nande? N'abaturage na leta irayemera hasoni munande kurekura nzaro rekura cyangwa bakunumye ntabwo nshobora ngiye nta deja nta n'amafaranga ngo ufite amfite amafaranga ibihumbi bitaratu namugurije noneho rero nimufatanye kugira gute ko yanyishyura ariko nanjye nsanze aribyo barimo bose pe yarayamuhaye umugabo nawe arabyemera none rero ibyiza ni ukuba ari umwambura inkweto ariko kandi nanone wari uyafite nishyurira amafaranga wayakoresheje iki amafaranga wayakoresheje iki mu bukire bwacu kuzi ko nta kintu tubuze amafaranga wayakoresheje iki kera mwambura amafaranga wayakoresheje iki wowe ndimo mbaza ariko rero nta
kugira ngo urabizi ko nta ntambara zari zihari n'ubundi nta kibazo shirubora akara amafaranga arahari ari hehe ayampa aya amafaranga ari nta kibazo wayamuhaye akubwira ko agiye kuyakoresha iki ibyo simbizi byakoreshaga iby'abagabo bakoresha simbizi yaranyatse gye arayampa kadama yampe kadama ntugira ikibazo amafaranga ari hehe amafaranga nta umudamu arabigisubizo cyawe rero uri kuremereza ibintu waha amafaranga yawe mugabanje ukamwamburira leta kokuramo reka reka nibibaho ayampa yezemo yakwa ntaguha amafaranga zaro yezeva ko namuha amafaranga ako se amafaranga wayakoresheje njye kwa ibyo ndi kwibaza narimo mbyumva mama ko muri mama mutungana Oya ntago turi gutongana komeza ugende komeza ugende komeza ugende turagusanga imbere genda ari kujye gushaka ibikoresho by'ishuri nyaruka kandi umubwire na wa muhungu umubwire yitegure ko tuje urayamanuka nta kibazo ibihumbi bitaratu rwose yamumpere rero yamperese nyine urumva nishyure mu amafaranga nta kibazo ndarinda mwishyurira amafaranga amafaranga yo mu buhe buryo kwibyo bintu byose ujya gukora nta kintu uba wambiye amafaranga ndaya kwishyura mu buhe buryo koko kandi wa mugore ka nkubwiye na utazanshyogoza utazanshyogoza ubusa ugiye kumfatira n'aba bantu nyine mbwira mwishyurire cyangwa nigende jyewe ndi umugabo mu rugo urumva uyu mugabo yampaye amafaranga urumva aya yampa ibihumbi bitandatu abimpa cyagukemura ikibazo nyine nk'umuntu w'umugabo ariko kubera ko yampaye ari kuzuba icyaka cyahise kimfata amafaranga ndayanywera arashira ariko dukurije imitungo dufite ibyo ntabwo bivuze ko tutamwishyura muhereza ahubwo twigende muhereza amafaranga twigende ariko ibi bintu ntabwo bishimi bareye cyaka aho ngaho ndaye nakumonye cyaka aho ngaho Namonye se cyaka aho ngaho kora yasangiye ntabwo mujiki kora yasangiye igende rata nakatemwe komeza ugende se komeza ujyane amafaranga bwa cyane igende asa igende mama yemani igende yishuri mini